Yes, Twizera Komezeneza live and direct. My name is Didas. You must turi kuri Kigali Arena. Twagarutse mu mukino wa Patriot ndetse igiye kuba ihura na Reg. Ese ni ekipe iri bubashe kwegukana uyu mukino. Aka kanya rero nkuko mubibona abantu n'urujya n'uruza. Arena iruzura cyane kugira ngo abantu benshi babashe kureba uyu mukino. We are the champion. Ntekereza ko Patriot itari buze kudutengwa. Murabona ko tayari iyi ni bisi ya Patriot. Urabona ko ni imodoka nayo yiyo bashya kamem Patriot basketball ntago ari Patriot FC ari abantu benshi baje bakajya bavuga ngo twaje gufana Patriot FC ntago ari Patriot FC ni basketball you know yes urabona ko Patriot kamem ifite n'imodoka nziza cyane Fiona uje gufana lege urafana lege Patriot baramwita Miss Fiona nawe akabaje gufana ikipe urabona ko agiye kugura ticket ni byiza cyane izi modoka zose mubona hano zose ni iz'abakire babaje kureba uyu mukino wa basket hagati ya Leg ndetse na Patriot urabona ko ni imiduga myiza nk'uko abarundi bakunda kubivuga umva ko hariya imbere abafana barimo ni benshi cyane tujye kwinjira tumurebe imodoka ni meze namwingira ngo muri kubumva ibitego byatangiye kujya muri ka twinjire tudatinze Kigali Arena we are live kabisa urumva ko abantu bahageze ari benshi cyane batangiye gufana amakipe bakigike twegera imbere gato kugira ngo tugende tureba uko byifashe urabona ko nkuko mubibona abafana ni benshi cyane ku buryo umuntu yavuga ko uyu mukino wa Patriot ndetse n'ikipe ya Rege uza kuba ari umukino ukomeye cyane ndetse bigaragara ko ikipe iri butware iki gikombe nta kabuza irarara imenyekanye reka twinjire imbere gato tubereke abafana bangana iki baje bingana iki my name is Didas keep watching akaba ari karito ya nyuma tujye kureba ni rase fra ikipe ya Rege yayinjije kugeza ubu amanota akaba ari amanota 49 ya Rege kuri 56 hanyuma ikipe ya Patriot ni ifite umupira bagenda bahererekanya ariko arashuse rapu amahirwe make uvuyemo kontra atake ya Leg ariko rapu baramupfuka bajya Rege Patriot basatira barashaka kwegukana iki gikombe barawutakaza umupira ufatirwa na Rege kwa kontra atake ariko aracyawufite atatu ofyo ariko baracyawufite igitego hayi amanota 50 ku manota 56 kugeza ubu umuntu yavuga ko umukino noneho ugeze ahantu gikomeye cyane umukino ageze aho ukomeye abafana bo ni benshi cyane kipe ya Patriot kugeza ubu niyo iri guhabwa amahirwe agataho ni ikosa ry'ikipe rikorewe umukinnyi wa Reg mbona umutoza wa Reg wa Patriot atabyumva neza agataho tubibutsa ko umukino uramutse urangiye gutya nta kabuza ikipe ya Patriot yahita yegukana iki gikombe umuntu yavuga ko yakegukana yarakoresheje imbaraga nyinshi niyo kugeza ubu iri imbere n'amanota 56 n'ikinyuranyo cy'amanota 5 dukurikire hanyuma barawifatiye abakinnyi ba Reg ashuse ariko barawurekipera neza abakinnyi ba Patriot umusore 50 wagaragaje ubuhanga cyane Patriot barashuse atatu ikipe Patriot ubona ko yahagurikije abantu ahangaha nta gushidikanya aya manota arayerekeza ku gikombe ntibirarangira Rege nayo ise ishyiramo andi manota atatu umukino wahinduye isura hano Patriot ntifite umupira barajya abakinnyi wa Patriot nimero gatanu wa Patriot aragerageza gucenga binjiramo hagati shot ariko abakinnyi ba Rege barawufata Rege niyo ifite umupira kontra atake umukino hano waryoshye ariko baravuga ngo ni kosa umuntu yavuga koko iminota isigaye ni mikeya ariko nta gushidikanya umukino uraramutse urangiye gutya ikipe ya Patriot yaba yegukanye iki gikombe umuntu yavuga ko yakoresheje imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ikipe ya Patriot yegukane iki gikombe bati defense cyangwa se ikipe ya Rege ufite umupira yashose atatu aha umukino
uhinduye isura amanota 3 ikinyuranyo cy'amanota 3 niyo manota arimo gusa na amanota 2 kuko rege ise igira amanota 57 mugiye ikipe ya Patriote ifite 59 ikosa rito Patriote yakora ikaba yabura iki gikombe agataho tugeze ahantu abantu benshi bategereje kureba ngo niki kiri buze kuva muri uyu mukino niki kigiye kuva muri uyu mukino ifirimbi ya nyuma irabihe Patriote n'ufite umupira Patriote Jean Merin Patriote Patriote ishyira mu kinyuranyo cy'amanota amanota kinyuranyo ikinyuranyo cy'amanota abatoza ku mpande zombi bakomeza kuvuga ati tamolo ai ikinyuranyo cy'amanota kugeza ubu 4 amanota 4 nicyo kinyuranyo amanota 4 nicyo kinyuranyo nagindutse Patriote Patriote ntiyagindutse iraza kwegukana iki gikombe ashuta atatu umukino wasubiye irudubi ikinyuranyo cy'amanota rimwe gusa re Patriote ariko baravuga ati bavuga ngo iminota yarangiye n'ubundi umutoza Patriote avuga ngo hano iminota yarangiye kugeza ubu yavuga ko aha haragwa umugabo wasibundi amanota 60-61 ese Patriote niyo iza kwegukana iki gikombe ku inota rimwe mbona ko hano bagikomeza kubura navuga ati n'ubundi iminota yarangiye Patriote na rege umukino w'umuntu yavuga ko ufitiye ingufu nyinshi kamera reka tuzerekeze mu bafana tubereke mu bintu bimeze ubona ko abafana ntibazumva uburyo ashyize amanota 3 yamenya ngo niki kibahagurikije ariko abenshi bagaragaye hano bagaragaye ikipe ya Patriote abona ari byo bakomeje kuburana hano reka turebe umukino usa nk'uhagazeho gato hariya mu bafana bose bahagurutse ngira ngo berekeje kamera mwabibona abafana abakinnyi bose bahagurutse abafana n'abakinnyi hano bose bahagurutse aye amanota 60-61 agataho tubabwira ko umuntu yamenya ngo niki kibahagurikije ariko abenshi bagaragaye hano bagaragaye ko bashyigikiye ikipe ya Patriote tugaruka kuri stade arena aho ikipe ya Patriote abura amasegonda make ngo Patriote imenye ese itwaye iki gikombe cyangwa se rege yisubije inyuma gato ai kugeza ubu ni ikinyuranyo cy'amanota agera kuri 2 amanota 2 nicyo kinyuranyo kugeza ubu rwose umuntu yavuga ko ubwitabire kuri uyu mukino ni bwinshi cyane Kigali Arena yuzuye Rasen Fry ikipe ya Patriote sore turi kwinjiza neza arangize arashuse watch oh arayihusije uriya musore wa Patriote ya kabiri katurebe arashuse ndani arayinjiza neza cyane hagati aho asigaje imwe 62 kuri 59 arashuse ndani mpira ufitwe na rege minota isa nkaho yarangiye mpira ufitwe na rege rege isatira kino Patriote yashyiramo imbaraga biyagaraho aragerageza 3 biramwangira n'ubundi ufatwa na rega niryo ufite umupira satira imbere ariko Patriote arekupera aravuga ngo nikosa
abakinyi batangiye guhaguruka abakinyi bahagurutse hano nta gisigaye abakinyi barege mbona batabyumva neza abafana baririmba ngo oye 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 yaterra se front dane ana bakinyi barege bamanjiri bari ko abapatriote bafite akanyamuneza iri arayinjiza niyo ya nyuma dane mirongo itandatu na tanu kuri mirongo itanu n'icyenda patriote yegukanye igikombe kanda subscribe kanda ko kamenyetse kumutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye tasanga handi turabakunda.